bene data muri Kristo Yesu nongeye kubasuhuza ari na kumbifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe nongeye kunezerwa no kubaha ikaze mu kiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro tuba tuganiramo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mukagezwaho nanjye ineza John Uwiteka ashimwe tugeneye kano kanya keza ko kongera kuba imbere yiwe n'ukuri nahabwa icyubahiro reka tubanze dusenga Imana hanyuma tuzajye tuganira ijambo ry'Imana turagushimiye Imana yacu kandi mubyeyi wacu mwiza ugize neza kongera gukingura umuryango kugira ngo tubashe kumva ijambo rye muri kano kanya izina ryo nirihabwe icyubahiro ngo tuganirize muri kano kanya mukunzi mwiza kuko ni uzi ibikwiriye imitima yacu kandi imbere yawe tubasha gukira no tubasha kongera guhegukira ngo n'ubundi wongere uduhembure biciye mu ijambo ryawe ubushake bwawe bwo bugaragara jyewe impinduka igikoresho cyawe cy'umwara ugiringiro bizima urakoze bisabye mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo amen. Ganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi y'ijana na 143 turaza ko dusoma umurongo wa 10 Zaburi y'ijana na 143 umurongo wa 10 haravuga ngo unyigishe gukora ibyo ushaka kuko ari wowe Mana yanjye umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu cy'ikibaya Uwiteka na imbazo kandi nahabwa icyubahiro kubwira ijambo turacyakomeje kuganira ku nyigisho tumaze bizitangiye nyigisho ivuga ngo nk'umukristo ukwiye kuyoborwa n'ubushake bw'Imana Imana dufashe cyane nk'umukristo ukwiye kuba wumvira ubushake bw'Imana ukwiye kuba ugendera mu bushake bw'Imana Imana tugire neza cyane sinzi icyifuzo kiza imbere mu buzima bwawe bwa Gikristo sinzi niba wenda ukeneye hari ibindi bintu ukeneye kuba ukeneye gukizwa cyangwa se kubonereza Imana ariko icyo numva nakwifuriza nuko icyifuzo cyawe cya mbere Imana dufashe cyane cyaba icyo kugendera mu bushake bw'Imana kuko buriya umuntu ugendera mu bushake bw'Imana umuntu wumvira Imana uwo muntu aba anezeza Imana kandi aba asabana n'Imana rwose abaho mu buzima bushimwa n'Imana Uwiteka dufashe cyane najya nkubwire ngo mwene data mu byifuzo ufite byinshi byumva yuko Imana akabaye kugira cyangwa se gukorera cyangwa gusubiza ubanze wifuze gukorera cyangwa se kuba mu bushake bw'Imana Imana dufashe cyane ukwiye kugira icyifuzo cyawe cya mbere cyangwa se cyibanze mbere yuko hari ibindi bintu wifuza nibyo hari byinshi ukeneye ku Mana ukeneye ko Imana ihindura amateka yawe ukeneye ko Imana igukiza ukeneye ko Imana igutabara ukeneye ko Imana hari ibyo ukora mu buzima bwawe butandukanye ariko nk'umukristo ukeneye mbere na mbere kwifuza kuba mu bushake bw'Imana kuko nicyo cyifuzo gikomeye cy'icyo Dawidi yagize ahangaha Dawidi si ngombwa yaba yari umuntu ukomeye yari umwami ariko abona yuko kuba umwami ntacyo bimaze atariho mu bushake bw'Imana Imana dufashe cyane ivuga ngo ibindi bintu byose waba ukeneye cyangwa se waba wifuza ubibonye ariko utari mu bushake bw'Imana ibyo ntacyo byakumarira ariko igihe cyose ubaye ukeneye kwifuza cyangwa se ukeneye kugendera mu bushake bw'Imana ndagira ngo ubwize ukuri yuko ibyo byose byaza aho wagera hose ntabwo wakwibagirwa Imana kuko tubonye abantu benshi babona ibintu Imana ibagirira neza bagahita bava ku Mana tubonye abantu benshi baza imbere y'Imana barira bameze nabi Imana bahindura amateka bagahita bayivaho bakayibagirwa ariko iyo uri mu bushake bw'Imana nshuti y'Imana iyo ubaho mbere na mbere wifuza yuko ibyo waba byose cyangwa se icyo watunga cyose mbere na mbere ubanza gushimira cyangwa se kunezeza Imana ntakabuza uwo waba wariwe wese aho wagera hose ntabwo wibagirwa yuko Imana yakugiriye neza hanyuma hano Dawidi agira icyifuzo gikomeye aravuga ngo unyigishe gukora ibyo ushaka kuko ari wowe Mana yanjye ndagira ngo nkubwire mwene data usenge rino sengesho cyangwa se reka rero isengesho ryawe rya buri munsi nubyuka mu gitondo uvuga ati Mana ndifuza ko uyu munsi ngendera cyangwa se nigishwa gukora ibyo ushaka Imana dufashe cyane usenge Imana wisaba yuko umunsi wose winjiyemo Imana igushoboze gukora ibyo Imana ishaka kuko ikeneye abantu bameze gutyo kuko hari ijambo nasomye rambwira ngo dore igihe kiraje kandi kirasohoye yuko abasenga data bamusenga mukuri wa Mungu kandi abo ngabo nibo data akeneye yuko bamusenga bivuga ngo abantu Imana ikeneye ko bayisenga n'abayisenga mukuri wa Mungu ntabwo ari abantu basenga bose
bivuga ngo n'umuntu Imana ikeneye ni umuntu wo mu bushake bwayo. Ndakwifuriza kugira ngo ibisengesho n'ibisengesho bya buri munsi byo guhora wifuza yuko waba mu bushake bw'Imana, icyo wakora cyose wagikora mu bushake bw'Imana, kuko niyo Mana yawe, niyo Mana ikurinda, niyo Mana ibana nawe mu bihe byose. Imana idufashe cyane, nibwo nuramukwayo muri ubwo buzima bwo gushyira Imana imbere, nta kabuza Imana izakugereza kandi ibyo uzabona byose ntabwo uzigera wibagirwa Imana. Hanyuma yepfo yavuze ngo kuko ari wowe Mana yanjye, umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu cy'ikibaya. Uwiteka dufashe cyane, nuva ngo nuva mu bushake bw'Imana, umwuka wawe azakuyobora mu nzira ikwiriye, azagushyira aho Imana ishaka, kandi ntabwo bizagorana kumvira umwuka w'Imana. Ntabwo uzabaho kuko rero bavuga ngo abantu badafite umwuka w'Imana cyangwa gusenga ahantu hatari umwuka w'Imana ngo abantu bigire ibyigenge, bivuga yuko udafite umwuka w'Imana witwa rugushaka. Ariko igihe cyose ufite umwuka w'Imana muri wowe, ubaho wumvira Imana kandi ukabaho ukorera mu bushake bw'Imana. Ndakwifuriza shiti y'Imana kugira ngo mu byifuzo ntazi umubare ufite, ariko Imana izi reka icyifuzo cyawe cya mbere kibeho, cyangwa se kibe icyo kubaho ubaho mu bushake bw'Imana, cyangwa se ubaho unezeza Imana. Uwiteka tugereza cyane, ndakwifuriza kugira ngo ubeho unezeza Imana kandi usenge Imana kugira ngo ikwereke cyangwa se igushoboze cyangwa se ikubwire ibikwiriye bishobora kuba bihesha icyubahiro, kuko umwuka w'Imana aba muri twe kugira ngo atwereke inzira ituma tunezeza Imana. Uwiteka nahimbazwe kandi nahabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana kubwira ijambo twumvise, hanyuma nk'uko rero barushaho kutuganiriza bitewe n'icyo yageneye imitima yacu. Turagushimiye byiringiro bizima kandi data twese uri mu ijuru, tugushimiye yuko nawe ubanye nawe. Reka mu gihe gisa n'iki ngiki, igihe kigoye, igihe kiruhije, dushoboze mwami wanjye mwiza, twigishe gukora ibyo ushima n'ibyo ushaka mu izina rya Yesu Kristo. Dushoboze mwami wanjye mwiza kugendera mu nzira zikwiriye abakumenye, zikwiriye abakwizeye mu izina rya Yesu. Ntabwo bikwiriye yuko dusa n'abandi bose, ntabwo bikwiriye yuko twifata nk'abandi bose, ntabwo bikwiriye yuko twiga tubaho nk'abisa, dukwiye kubaho nk'abantu bamenya Imana. Reka iri jambo mukuzi mwiza uryagure muri twe, kandi mu izina rya Yesu Kristo udushoboze kwishyira mu bikorwa, kugira ngo umwami wanjye mwiza tubashe kubaho turi mu bushake bwawe, tubashe kubaho tuyoborwa n'ubushake bwawe nk'abana bawe. Urakoze ngo uhabwe icyubahiro muri byose, bisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Kubana namwe kandi umugisha Uwiteka atagukomeza iwe mu buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro byizweho nanjye Ineza John. Imana mwari kumeze wagire neza muri byose, kandi nkomeza kwifuriza ngo Imana ibite mu mfata umwanya mugasangiza abandi ubuntu butumwa bwiza, namwe musenga musengera uyu murimo. Ndazi neza yuko umurimo mukora ntabwo mukorera ubusa, hari ingorane bategereje mu izina. So Imana ibagire neza kandi ikomeze ihaze kwifuza kwanyu, ikomeze ibashoboze kubaho mu bushake bwayo, kuyoborwa n'ubushake bwayo, ibashoboze kubaho mugendera mu bushake bwayo muri byose. Shalom, shalom.